Igitondo cyiza ndabasuhuje ndabaramukije mwebwe mukurikirana bino biganiro binyura kuri no muyoboro mugari wa YouTube channel witwa MK and Kamariza bisesengura filime y'umusore mukiri. Ibuka gukanda subscribe nyamuneka nimba utarakandaho kugira ngo tuzajye tubasha kubana. Ikaze aho tugiye gusobanura ino filime y'umusore w'umukire yitwa Urukundo rw'ibanga. Ndabaramukije rero aho tugiye gusesengurira ino filime y'umusore w'umukire yitwa Urukundo rw'ibanga, aho ino episode yo iri gukinamo MK ndetse na Justin na Cyusa na Mama Cyusa ndetse n'umuvandimwe witwa Idirisa ndetse na Kamariza. Rero mbahaye ikaze mwebwe dukomeza kubana kandi ndabaramukije, ariko nanone mureke tubanze tuganire kuri ino filime y'umusore w'umukire ica ku muyoboro mugari wa YouTube channel witwa MK Original. Ubundi mbanze mbaganirizeho impamvu ino filime itari kunyura ku muyoboro mugari wa YouTube channel witwa MK Original buri munsi. Murabizi yuko buri munsi twajyaga tubakorera episode igaca ku muyoboro mugari wa YouTube channel witwa MK Original, tugahurira hano kwa MK and Kamariza tuyisesengura tureba ibyayivugiwemo. Ariko size ngizi murabizi yuko iri kugenda gahoro, rimwe na rimwe bikarangira n'iminsi 2 cyangwa 3 igashira tutaprodinze. Hari impamvu, iyo mpamvu niyo ngiye kuza ahangaha tukabanza nkabaganirizaho gato, ubundi mukabasha kuyumva kugira ngo mukomeze kudutegereza mwihanganye. Nagira ngo mbabwire yuko twari twarabamenyereje kubasohorera filime yitwa Urukundo rutazwi, ubundi igasohoka ku muyoboro mugari wa YouTube channel buri munsi saa 5:30 ikaba inyuze ku muyoboro mugari wa YouTube channel witwa MK Original. Rero size ngizi ntabwo iri gucaho, ariko hari impamvu itari gucaho tugiye kurebera muri kino kiganiro. Filime zo zirahari ziranditse, ariko habura umuntu umwe gusa wavuga yuko ariyo mpamvu iyo filime itari kunyura ku muyoboro mugari wa YouTube channel witwa MK Original. Ariko hari impamvu itari gucaho, harimo umugabo umwe urwaye mu bakinnyi bacu. Uwo mugabo ararwaye ariko ari kugenda amera neza cyane, byanga bikunda ku munsi wo kuwa mbere saa 5:30 mugomba gukurikirana ino filime izanyura ku muyoboro mugari wa YouTube channel witwa MK Original. Byanga bikunda azaba ameze neza kuko ari koroherwa. Ubwo rero mukomeze kudutegereza mwihanganye, ako ngako niko kabazo kavutse. Ariko icyo gihe cyo izajya inyuraho buri munsi, nta gihe na kimwe kizigera kigera iyo filime idaciyeho. Buri munsi saa 5:30 hazajya hanyuraho episode. Impamvu itari gucaho byari iyo mpamvu nyine nuko arwaye, ariko ari kumera neza. Turashaka gutangirana n'umunsi wo kuwa mbere. Filime zo zirahari ziranditse ndetse ziraneditinze, ahubwo ikibura nyine ni uwo mukinnyi umwe, kandi murabizi yuko umukinnyi umwe yavuye muri role irapfa, ntabwo washyiramo undi kandi atarayitangiye, ntabwo yaba bifiringa neza nk'uwayitangiye. Rero reka twikomereze n'isesengura ryacu rya filime season ya 2 episode ya 9, yo bayita Urukundo rw'ibanga. MK byatangiye n'ubundi yicaye uko bisanzwe ahantu yari yicaranye n'umuvandimwe witwa Justin. Ubwo Justin ni mushuti we n'ubundi nk'ubusanzwe. Urabona nk'ukuntu ushobora kugira inshuti y'umukunzi uri umuhungu, uwo mukunzi we ari umukobwa, mugatangira muganira bisanzwe muri ababesuto, ariko bikarangira havuyemo urukundo rw'ukuri kandi akaba ari urukundo rwa nyarwo mukundana. Ariko nanone ku rundi ruhande ukaba ufite indi nshuti nanone isanzwe y'umuhungu ubwira amabanga yawe ayo ari yo yose. Ubwo rero n'ubundi byatangiye umuvandimwe witwa MK Original ari inshuti n'umuvandimwe witwa Cyusa n'ubundi bisanzwe, ariko aza gusanga Cyusa n'ubundi yari afite indi nshuti. Bakomeza kuganira uko bisanzwe bahinduka ababesto. Nyuma yo kuba besto birangira bateretanye, ariko nyuma y'uko guteretana n'ubundi byarangiye n'ubundi uriya muvandimwe bigize gutya birangira havuyemo urukundo rw'ukuri, havuyemo urukundo rwa nyarwo. Nibwo rero umuvandimwe witwa Justin yagize gutya yikirana n'umuvandimwe witwa MK Original, baraganira n'ubundi uko bisanzwe. MK amutekerereza buryo ki hari akana k'agasore rwose k'agahungu kagize gutya kakamwitambika mu rukundo rwe we na Cyusa. Ati buriya hari impamvu natigeze mbikubwira, impamvu natakubwiye yuko hari agasore kanyitambitse, nirinze yuko wavuga ati n'ubundi nari narakubwiye, ati wakunze umuntu mutari ku rwego rumwe. Ati rero niyo mpamvu nayo nakwihoreye.
Ati yabivuze muri aya magambo: mu minsi yashize, ndakeka byari ku cyumweru mu masaha y'umugoroba ashyira saa 12, nibwo nahuye n'akana k'agasore aho najyaga mwurira na Cyusa. Inyuma yaho ho gatoya kaza kunyitambika rwose, ibintu kabigira fight, kabigira birebire. Ati umusore yarambangamiye cyane, ambwira yuko nakunze umuntu atakabaye nkunda. Ati nakunze umuntu utari ku rwego rwanjye. Ndamubaza ati se uwo musore ninde? N'umuzinya mwinshi ahise ambwira ngo ni Cyusa. Ati Cyusa ni wakabaye kuba ukundana nawe. Tukabigize fight cyane, nanjye mbigira birebire, reka sinakubwira, turatongana karahava. Ariko nyuma yo kuza gutongana n'ubundi byarangiye kagize gutya gafata umwanzuro karagenda, nanjye ndagenda. Ati kuko numvaga nta kindi kintu yabihinduraho. Juste yamurebye cyane, aramwitegereza, arangiza araseka, aramubwira ati noneho byanga bikunda ushobora kuba wumvishe urukundo icyo ari cyo. Ati niyo mpamvu ugomba gukomeza guhangana. Ati amarangamutima y'urukundo yo nakomeza kuyobore. Ati kandi nanjye ndi ku ruhande rwawe. Ati ngomeje kugushyigikira gukundana na Cyusa. Ati ahubwo uzakwitambika nanjye nzamwitambika, uzambwire. Tugomba kurwana n'urugamba tukaritsinda kugeza ubwo uzabana na Cyusa. Nyuma yaho ngaho haje gukurikiraho Cyusa ari kumwe na mama Cyusa. Ubwo mama Cyusa ni mama we n'ubundi uko bisanzwe, baragenda baricara rwose baraganira, basasa inzobe. Mwibuka ya ruguru gatoya yuko umukwe wa mama Cyusa yagize gutya, arangiza agafata Cyusa akamuniga, ndetse kamunigana n'umukobwa we Cyusa. Ubwo ngubwo ngo ntabwo yarabashije kubahiriza amasezerano bagiranye. Cyusa nibwo yageze gutya aganira na mama Cyusa n'ubundi uko bisanzwe. Mama Cyusa n'ubundi bakiganira, Cyusa yise amurasira ku ntego, arangiza aramubwira ati koko uri kubona uriya ari umukwe ufite? Mama Cyusa aramubaza ati kubera iki? Ati reba ubushize dusanga hano muri salo turi kuganira uko bisanzwe, arangiza araza aragufata arakuniga, bigeze hariya guterwa akajwiga, nanjye reka sinakubwira imisatsi arayikurura. Ati se ubundi kabone nakabaye namukunda, uriya muntu waba umukunda mwiki? Ese ubashije kumukunda urabona yazakugeza kuki? Ko utazapfa wishimye n'umunsi n'umwe. Nyuma yaho ngaho iryo hangane nibwo ryaje kurangira. Ariko nyuma yo kurangira, mama Cyusa arangije aramubwira ati ubu ngubu ucunze meze neza. Ati akabi gasekwa nk'akeza. Ati nawe ndebera uriya mukwe ndi kugushyingira. Ati ariko uriya mwana w'umuhungu aragukunda. Ati biriya byose byatewe nawe. Ati kubera icyo utari kumwiyumvamo ngo mubande. Cyusa yaramubwiye ati ntibizigera bishoboka n'umunsi n'umwe, sinabana n'umuntu utinyuka kugufata akakuniga bigeze hariya. Nyuma yaho ngaho icyo gice cyaje kuvaho, ubundi harangije haza umukobwa witwa Kamariza. Kamariza namwe muramuzi, yari irore baba bamuhereje. Rore baba bamuhereje aba ari y'ubugome cyane kandi ikena neza kuko ni umuntu ubifiringa. Nyuma y'icyo gihe Kamariza yaraje, arangije aramubaza ati MK umeze neza? Ati meze neza cyane. Ati isayizi ngizi ndagira ngo nkubwire yuko nkwiyamye, nagiye na kimwe nshaka yuko nzongera kuba nakubonana n'uriya mukobwa witwa Cyusa. Ati kuko nitwongera kukubonana twarangije kukugambanira, byanga bikunda ugomba gupfa ukasiga gato. Ati kuko Cyusa sari ku rwego rwawe. MK yahise amureba cyane, aramwitegereza, aramubwira ati uriya mwana w'umukobwa si mwene nyoko, si muvindimwe, savukana na mama wawe, ndetse sanavuka no mu muryango wanyu. Ese ni ukubera iki ukomeje kumuhagararaho? Ati ibyo ngibyo ndabikubwiye, nushaka ubyumve, sinshaka yuko ukomeza gukundana nawe. Kamariza yise yikubita aragenda, arangije abakubitanye n'umuvandimwe witwa Juste. Arangije aramubaza ati Juste, ati sayizi ngizi ndagira ngo tuganire, ati kandi turi kuganira ndakaye, ati kuko sinishimye habe namba, sinishimye na rimwe, sinishimye na gatoya. Ati harya se uziranye n'agahungu kitwa MK? Juste aramureba cyane, aramwitegereza, arangije aramubaza ati ubanza ujya ugira ikibazo mu mutwe wawe. Ati icyo kibazo mu mutwe ubushize warakimbajije sinakigusubiza, bite byawe gucyo ukomeje kungendaho. Ati wabyumva utabyumva, ndashaka kugutuma kuri kara gasore kitwa MK. Ati ntago nshaka yuko rwose gakundana na Cyusa. Ati kuko ntago tugashaka n'umunsi n'umwe. Bikimara kugenda gutya kimubwira ayo magambo, Juste yaramubwiye ati ubundi bite byawe ko nta kintu mupfana mukamutavukana, kuki ukomeze kumuhagararaho kandi utari nyina? Kamariza bari kubisaragiye. Nibwo papa wa Cyusa yaje kugira gutya, haratembera rwose mu modoka uko bisanzwe. Papa wa Cyusa we yitwa Idirisa, byanga bikunda mushobora kuba mumuzi, ariko imodoka iza kugira gutya imukwameraho, imupfiraho. Nyuma yuko imodoka imupfiriyeho, nibwo hahise hamanuka umuvandimwe witwa MK original.
araza rwose afungura ikizuru cyayo. Papa Cyusa byari byamuyebeye byamushobeye, agiye guhamagara umukanishi. MK aramubwira ati genda ujye mu modoka uyatse. MK yagize gutya arayatsa, yumva ahantu ikibazo kiri, aza kongera rwose yisubiza ku murongo uko bisanzwe, aramubwira ati ongera watse. Nibwo MK yamubwira ati okay byanga bikunda noneho birakunze, ushaka waza ukajya mu modoka ukagenda, kuko anyakije koko asanga MK arayikoze. Bajya bavuga ngo inshuti iva ku nzira. Yashatse kumuhereza amafaranga, bimwe umuntu yakwita nk'utumena amaso, ubumena amaso. MK aramubwira ati hano ndagufashije, ati rero ntago kino ari ikiguzi, ati akantu rwose ushaka kungurira kwihorere, ati ko ngufashije nawe niko wamfasha. Idirisa aramureba cyane, aramwitegereza, arafite amafaranga y'amakongomani niyo nshakaga kumuhereza. Aramubwira ati cyo kuza urakoze cyane, nubwo rwose utemeye yuko ngushimira. MK aramubwira ati ibyishimo turabihorana kandi ngukoreye neza, ndakeka yuko bitari ngombwa ngo umereze ikiguzi, ati amafaranga yawe yahomane n'isi, nzahura ahandi hantu tuzahurira. Nyuma yaho ngaho nibwo filime yaje kugera ku musozo, ngwibutsa ngo ngewe ubakorera ino nkuru nitwa Igisigure Gasutse kwa nayo kurutendera kuri za hafi ishyamba rya Kibiri Musamura wihebeye ibyegeranyo. Ibuka gukanda subscribe kandi ufungura inzogera kugira ngo tuzajye tubasha kubana mu byegeranyo bizajya binyura ku n'umuyoboro mugari wa YouTube. Iyi nkuru ni ngewe uyibandikira narangiza nkanayibagezaho.